irishanwa ryabaye ryarishanwa namwe mwakurikiye kandi mwabonaga ko ryarishanwa ryarishimishije ariko mwabonaga ko ryari rigoye ko natwe mukuritsinda ryatugoye ariko birangiye turitsinze muri make rero ni ryarisiganwa ryateguwe neza kandi ryarisiganwa abona ko ryaduhaga ryashoboraga gukora ku mpande nyinshi kugira ngo rirangire ari nabwo ari narwo ruhande twagende kugira ngo tuyangize hari imodoka yariteguye neza hari imyitwarire twakoze mu mihanda imihanda yayo yari tekinike cyane hari nawo komeza kujera abo twakinanaga bikaba ari byo byatumye dushobora kuba twegukanye rino siganwa nkuko nari maze kubivuga iri siganwa ryari rigoye niyo mpamvu nk'imiterere y'igihugu cyacu n'icy'abaje gusiganwa baturukaga nka Uganda bisa nk'aho bitandukanye n'amamodoka no kuyategura burya kenshi agendana n'ahantu agiye gukina urebye rero abatabashe gutsinda uno munsi cyane cyane abaturutse hanze ni imiterere y'imihanda twakeneyemo tuba dufite imihanda irimo imisozi myinshi irimo amakorosi menshi akenshi ubona yananiye imodoka zahariye nari nabitanye bivuga ko imitegurire y'imodoka nayo iri mu bintu byatumye dutsinda gutwara iri siganwa rya Huye rari 2024 bidusigiye ikintu kinini cyane kubera ko ni isiganwa ryari rikomeye twarikoreyemo imyitozo kandi kubera ko abo twahanganaga bari bakomeye byadufashije cyane bidufasha kureba muri kano karere urwego tugezeho bikaba byanadufasha gutegura mu minsi iri imbere cyane cyane nkarari igiye kuba mu Rwanda mu kwezi kwa cyenda cyangwa kwa cumi ijyanye na shampiyona d'Afrique byadufashije kureba urwego turiho kureba imodoka yacu ukuntu iteguye neza no kureba imihanda no kwimenyereza muri rusange kugira ngo tumenye uburyo tuzitabira andi marushanwa agiye kuza shampiyona d'Afrique mu by'ukuri twigeze kuyijyamo twagiye nko mu 2017 nicyo navuga iyo Power of Africa wavugaga y'i Bugande twarayikinnye turangiza dufite n'umwanya mwiza twatangiye dufite umwanya wa cyenda mu modoka zirenga 37 ariko noneho ubu ngubu icyo turimo dukora turimo turategura imodoka tukareba neza tupima imodoka yacu niba iri ku rwego rwo guhangana ku rwego rwa Afurika cyangwa niba tugomba guhindura imodoka tugafata icyemezo ariko tukagenda tugiye gukina tukagenda tugiye guhangana atari kugenda tugiye guherekeza abandi rero dushimiye abantu bose Chris wagiye muri film aho mwakutaha mwakoze cyane Imana ibarinde